umweru ku munsi wejo byari biteganyije ko bafite match ya Gishuti na Dauphin Noir ariko ntago byaje gukunda byarananiranye barayisabye bari ingenga ariko birangira ikipe ya Rayon Sport itabonye ikipe ya Rayon Sport itabonye uburyo yajya Yes, birangira ikipe ya Dauphin Noir itaje bidakunze kuko bo bakubwiye ko numbe rwose akaba nubundi sanswe itozwa na Gibukasa niwe utoze ikipe Gibukasa yabaye muri Rayon Sport yahoze muri Gasogi United umwaka ushize so baragerageje ariko babwira ko ikipe itarajya ku murongo ku buryo yaba yiteguye guhita iza guhangana na Rayon Sport iheruka nubundi guhangana na Rayon Sport iyo yatangiye imyitozo mbere yiteguye iri muri champion imaze gukina imikino itatu bo nibwo bakinyi bakisugana abakinyi bashya batandukanye nibwo bakiza so bakubwira ko rero byari bigoye cyane ukurikije ubugiye babonye cyo kwitegura ukurikije ko ukinyi benshi ni ikipe ariko yabakinyi hafi 11 babanzamo Ati rero byari bigoye bavuze ko rwose byari bigoye cyane ko ikipe yaza ni icyifuzo Rayon Sport yari yagize mu rwego rwo kugira ngo ikomeze gutuma abakinnyi baguma kuri ritime nziza abakinnyi bagume ku rwego bari bariho n'ubundi bagume kuri ino ritime yo gushaka gukomeza n'ubundi guhangana no gushaka intsinzi muri rusange ibyo byose nibyo umutoza yifuzaga ariko n'ubuyobozi muri rusange banatekereza ko bushaka muri ibi bihe hari no gukorerega amafaranga nyaboneka dore ko buruko mukino buri mukino why not batakuramo izo miliyoni 8 izo miliyoni 10 stade bakaba bategura n'undi mukino wenda nk'umwe cyumwe rugitana aho bagashaka amafaranga bakareba ko bakomeza kugira n'ubushobozi buzatuma bakomeza no gushakisha muri rusange no gukomeza kwitwara neza muri champion igihe yaba isubukuwe ariko abakinnyi nta kibazo na kimwe gihari muri rusange ibyo rero byatumye ikipe itaza hano mu Rwanda birangira bidakunze bari banafite mukino nko nabibabwiye bateganya gukina n'ikipe y'igihugu yatangije imyaka 23 uyu nawe biza kwanga bari bahusabye ariko ntibyakunda bakaba mu yandi makuru atandukanye ikipe ya Rayon Sport anuko muri weekend bari buze gusubira ku ivuko rwose Nyanza aho yaturutse ni naho aho yavukiye muri gahunda bise Gikundiro muri Gikundiro ku ivuko bakaba bari buze kuyikora babikora n'ubundi buri mwaka mu bufatanye bafitanye na karere ka Nyanza bukubamenyekanisha zitubinyuze mu bukerano gendo butandukanye hari mu karere ka Nyanza Rayon Sport muri weekend baraza kuba berekeje ari ya mwe ku ivuko muri gahunda ya Gikundiro ku ivuko n'ubundi baraza kongera gusubira ushize rwose bayisefu bari bahagiriye ibihe byiza rero uyu mwaka naho kugerageza Rayon Sport bagiriye ibihe byiza Inyanza eh kora amafoto yararije eh yamaragiye basuye mize Gikundiro kwivuko barasubira yo kwivuko rwose muri weekend nibwo igahunda iteganyijwe abareyo tuzaba turi wacu twese nago mwese mwajyaye ngo bikunde oya nyine tuzaba turi ariko no ku mutima Rayon ubwo rero uko nguko gahunda zimeze basubukuye imyitozo ejo barakoze n'uyu munsi bakoze imyitozo y'ejo itaragaragayemo Willie Sombe Onana ufite akabazo gato ariko kadakanganye ndavuga ko azaba yagarutse rwose kuri ku mukino wa shampiyona bazakurikizaho wa kane akaba baditari bafite kandi na myugariro ganijuru Eli nawe wahuye n'ikibazo cy'imvune ugiye no kumara hanze hafi ibyumweru bibiri nawe ntekereza ko atazatinda ariko agomba kugaruka vuba kimwe ntigishize inde ibyo byumweru bibiri vuga ganijuru ntigishize ari byari bitatu hasigaye bibiri ujyanye na gahunda abaganga bamuhaye Eh ariko yanagize ikibazo mu mwivi ivi kandi urabizi ragora nige wabumva ngo nibyo byumweru bibiri gusuga sanga biranarenze bikomeje no kurenga ubwo nawo saruwe nuko nguko ariko we nta kibazo kiri grave cyane afite n'uwundi ni yamvuniye biraho ngaho na Ngendahimana Eric Yesu uyu munsi nawe wapi araza Oya Ngendahimana akora imyitozo pe nyina arayikora ariko n'izo uravuga ko ataragaruka neza
ariko akora imyitozo. Yes, imyitozo arayikora yoreje ariko narajya kuri iti mwe. Umuntu maze amezi abiri. Arwaye kuba ari mu myitozo uvuga ko taragaruka neza. Ntagaragaruka neza. Ega na nyiri bwita arabikwibwirira. Ibitindaho cyane. Icyo nkubaza. Uvuga ko ataragaruka gute kandi akora imyitozo. None ari simyitozo akora ntago nyine ni kwa kundi gukora ariko mu byukuri utaragaruka neza ahandi kubuta ni fitness. Kuri rwatubyaye akaba prove long. Wikabye. Ese bavuze amagambo gute hari ikitari ukuri bavuze ni iki? Ikitari ukuri bavuze. Eh. Ese rwatubyaye ntiyakinye. Rwatubyaye. Ntabwo yakinye match ya Rayon Sport na Police. Yarayikinye. Iyo match ni kandi nta nubwo yakinye nabi. Iyo match ni yakinye neza nta n'ikibazo kirimo. Ntabwo yari ko akina iki. Ese bikuyeho bikuyeho ko afite yari afite ikibazo cy'imvune. Yaragifite. Niba nawe ubwe arabikwibye ntabwo ndamera neza. None se ubu nk'umunyamakuru interview oya. Buretse nk'umunyamakuru yes. Udefinisa ibijyanye n'uburwayi gute uburi mugabo. Oya wivuga ngo ibijyanye n'uburwayi. Nje nkurikiza nyiri bwite n'umutoza interview irahari hano. Buretse gato. Interview irahari hano. Ntacyo. Eh none none umutoza ikipe na Rayon Sport dufite team medical itanze green light ko ubukinnyi ameze neza yakora imyitozo yanakina match byose bigenderaho none ekipe national itanze green light ko yakora ya baramusuzumye yakora imyitozo ari ready yan uyo bakwemere gukora umvishe ari ingenge cyo yabivuzeho warabikurikiye gusa n'umuganga n'azataniye n'abanyamakuru n'umutoza none se ntaba yavuganye na staff ye y'umuganga rekambi gusubiriremo nyine ntaba yavuganye na staff ye n'abantu bamukinishije iminota 90 nicyo nkubaza yese gize rero bamukinishije iminota 90 reka twihute oya reka twihute tuvaho ngaho tujye kuko nta gushaka kunyumva impamvu nashaka nta gushaka kunyumva nuko ibintu buretse gato Rayon Sport ifite team medical yowe na Dr. Charles. Yes. Mugemana. Amavubi ifite team medical yowe n'abaganga benshi. Barimo na Rutamu. Waramukurikiranaga. Batanze green light kumutoza ko ari capable gukina. Urumva? Yani n'umwe twaganiriye mu baganga. Sindi buvuge niba ari uwareyo cyangwa wa Amavubi. Bambwiye ngo gute ubundi rwatubyaye atakinye kuri match ya Vipers. Amfa. Oya niko njyewe ndi kurankonta histoire. Ariko kandi ugomba kuyumva. Rigger rwose. Ese waruha? Ariko nyina nima. Uretse gato. Icyo reka nkigarukeho. None se urusha umukinnyi uburyo yiyumva? Umukinnyi se ntabwo ikipe yavuye Dar es Salaam. Agakina iminota 90. Nyine nanjye ndakubajije. Uretse. Nakinye iminota 90. Erega gukina. Nyuma yaho buretse. None se nta ukinira ku mvune. Nyuma yaho. Ibibaho. Ubuse busaro wakinye imikino ingahe? Busaro we ntagarwaye. Ariko ye. Never. Busaro we ntabwo yavunitse. Tugiye twikomereze. Kadukomeze tuvaho. Ahubwo ikibazo ni kimwe. Kadukomeze tuvaho. Reka manze gusubirire. Ntabwo abanyamakuru ari abaganga. Beta konsirita. Ntabwo umutoza w'ikipe runaka. Reka mvuge Rayon Sport noneho. Yakinisha umukinnyi iminota 180 arwaye. Reka tugende. Kubera ko abanza gukonsirita abaganga iyo yarabizi ko afite n'ikibazo. None yamukinishije 90 ikarangira akongera akamukinisha indi. Ibyo by'uburwayi biba birangiye. Twagiye. N'ubundi ukuri kurahari kandi twese turakuza. Kuri? Ukuri kurahari kandi turakuza. Nta n'ikibazo rega kiba kirimo aho ngaho. Kuba yarwara ahubwo wakishimiye ko ari kugaruka ko yatangiye gukina match ari kugenda za gake gake yagarutse ariko ntuje kubwira ntago twajya ngaho tubwiye abanyarwanda ngo rwatubyaye ari 100% ready kuba yatanga umusaruro nk'uwo yitezwe 100% ryari cyo umuntu umaze amezi 8 simbyo abazi amezi 8 yaramaze avurwa neza iburayi yabonye kwitabwaho kwiburayi avurwa neza ahabwa rehabilitation nziza none agera ku rwego rw'imyitozo ayikora neza agera ku rwego rwa match ayikora neza come on rose ukeneye ko azamanika coupe kugira ngo uvuge ko yarameze neza none se ibi kugira ngo umukinnyi ave mu mvune
arekubwo burwahi bisaba ibice bingahe tuvugisha ukuri wewe ntabwo turi kuvugira kuri rwa tubyara tuvugire no kubakinyi bose muri rusange oya erega umukinyi ashobora kuza Jean Paul Alicenzi ngomba kumva babara ngusobanura ikintu utazi utanumva neza umukinyi yo yarwaye akavunika cyangwa akagira igihe kirekire cyangwa akagira ati iyo umukinyi yavunitse arabanza akavurwa agatangira imyitozo yoroheje siritu nk'iyari kirenge cyangwa ukuguru akabanza gakandagira nk'abandi bose nuko nubundi nwawo ni nayo etape ariko yaragitangira rwatubyaye ubyibuke buretse gato kuko akiza muri AS Kigali akorera imyitozo muri AS Kigali nibwo yarakoze kuri baro nyuma y'igihe none ugera kuri baro none se nyuma y'icyumweru kimwe buretse ukwezi kumwe uragira ngo utakwereka ko ugera kuri baro utabanje gukandagira nicyo mbanza kukubaza iyo etape kucyisumbuye oya gukandagira aho yarakandagiye ko yakoraga na marche yananirukaga ajya no muri gym urabyemeye yego none ahagera no kuri etape ya baro nara iko noneho agera noneho no ku rwego rwo kuba yakina deka nara ikina yimyitozo isanzwe agera ku rwego rwo gukina match come akina iminota 180 adasimburwa akina neza tera takra ahangana n'abantu erega ibyo match competition ibyo ntawe ubyanze ibyo ntawe ubyanze shima kari kugaruka nicyo nakubwiye kandi ari kugaruka neza ariko ntuvuge nga 100% ari fit cyangwa se ari ku rwego n'ubundi yagakwiye kuba ariho kuko n'abamukurikira mu buryo bw'imikine bareba uburyo aba nyine yirindangaje ama cyane ntagaragaruka neza Imana ero park eh reka icyo mubaza ngatije 180 yakinye kwanza amaze gukina aho bwirenze ijana n'umunani amavuye yarakaje reka tugende reka tuvaho ngaho twihute cyane